Ni ukuri muyo, njyewe warabimbwiraga nkumva ni uwundi, naho ari uyu nguyu pe. Ahubwo nimba wanamukundaga hakaburaho rimwe, naryo ryongerewe. Silver, ntabwo byarenze 100. Nibyo. Byarazamutse birenga 100. Ni ukuri pe. Ma, uri umugome, ndabikubwiye, kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru. Uri umugome, uri umugome, uri umugome. Bisubiremo, uri umugome. Uri n'umwicanyi, uri umurozi, uri byose bibi, wagira ngo ukomoka kuri so Satani. Abana nta kibazo basuhuza se uriya mama Gakuru twari. None se mama Gakuru we yavuganye n'umugabo ko batazongera gusubirana? Abana nta kibazo basuhuza se uriya mama Gakuru twari. None se mama Gakuru we yavuganye n'umugabo ko batazongera gusubirana? Yarambwiye ati umugabo wanjye uburyo twabanye yambaniye nabi, ntabwo nifuza kongera gusubirana nawe. Mama, impungenge zose ufite nanjye narashishoje ndabibaza, nta kibazo kirimo rwose. Wigira impungenge, wigira umutima uhagaze, tuza Madiya. Nanjye ntabwo nakwifuza ibintu bijya kumbera umusaraba, dore ko niyo nikorera ari myinshi. Umva njye nabyifuza. Uracyayikorera, umva po, uracyayikorera kandi uzabibona. Divisha, nubwo wari umperekeje nyine ndabibona ko nawe wihuta, ariko wihangane ntege amatwi gatoya ngire icyo mubwira. Urabizi ko muri iyi minsi nabaga hano kwa Bera, naranibyishimiye rwose kuri umuturanyi mwiza, naraje uranyakira nkisanzuraho, ariko buriya mfite ikibazo gikomeye. Cyiza. Nyine buriya bene nisheri wanjye ntabwo ndi umugore we. Yego dutega, ni ukuri, yego duteganya kubana, ariko ntabwo twari twakabana. Ariko nubwo tubiteganya, mfite mabukwe mubi nyine ari we nyina wa Bene. Nyina wa Bene ntago ankunda pe, ntago ankunda kugezaho ibintu byose ankorera, ibintu byose. Noneho icyaje kunkura ku izima, yagiye mu bapfumu ajyana imyenda y'umuhungu we, yewe n'iyanjye umenya yarayijyanye, ko hari imyenda ngenda mbura nyuma y'uko namenye yuko yagiye mu bapfumu akajyana imyenda y'umuhungu we. None rero wowe kabyara we, nagira ngo nkwinginge, Bene ampamagara buri munsi ambwira ngo nyina yaragiye, ngo ibiki n'ibiki, yewe akantumaho n'intumwa. Njye nagira ngo nkwibarize, nyina ntuheruka kumubona cyangwa se arahari? Yewe sinjya mbyizera ko nyina adahari. Ese ko mwumva ufite ibibazo kuko? Sha Divi, ibibazo byo biranyishe. Ese reka nkubaze, ubundi uwo muhungu mukundamo iki ufite nyina yirirwa kurogesha, ariko ukamubwira wa mukobwa njyewe mubona uza ahantu ntabwo ibyanyu simbizi, ariko hari utuntu njya numva burangewe iyo ugiye numva ubyumva. Ndabyumva. Witonde atansiyo. Sha Divi, nanjye niyo mpamvu nakubaza. Maze iminsi aha ngaha maze kubona ibintu by'aba bantu ntazi ibyo ari byo. Nanjye niyo mpamvu nabuze amahitamo. None se reka nkubaze, ubundi umukobwa njya numva bavuga ngo Beni yanze ni uwahe? Ni umukazana w'uriya mukecuru nawe? Ese byifashe bite? Uramuzi uwo mukobwa? Uwo mukobwa ndamuzi. Umukobwa witwa nde? Ngo ni Mutesi. Nuko none se uwo Mutesi rero niwe ugiye guca ibintu bigacika, niwe nyirabukwe wirirwa atuma njyana mu bapfumu, niwe mbese uwo mukobwa Mana nanjye simbizi. Nese ko mu cyaro? Uwo mukobwa ahubwo nta nubwo mu cyaro yaragiye hanze, yamaze yaranciye umunsi ubona ndwana n'urugamba rukomeye. Iwabo nyine baba mu cyaro, ariko Mutesi yakoze ibintu aranshimuta, leta itangiye kumuhiga yabimenye ihita acika ajya hanze. Ubwo barifuza iki? Ubwo nyine barifuza ko abashaka, ahubwo hari undi murumuna wiwe wa Mutesi nanone Kankuyo yarwaniraga ari we nyina wa Bene, ashaka kumushyingira, ari we yambitse ibyo bikabutura avanye mu bapfumu bya Bene n'amasaro, ngo hanyuma ngo Bene ngo amukunde. Uwo mukobwa abonye niba byaranze, yarampamwe yarambwira ati ubisanga aha n'aha, ugende urebe ibintu Kankuyo yakora, njye sinshaka ubugome. Si uwo mukobwa nyine ntabwo yashyigikiye, asigaye mbega yadushyigikiye uriya mukecuru, kuko yabonye ko hari nta nicyo bimaze. Ese uriya mukecuru buriya koko Mana yatuze ko ashaje, nimba Bene ari we wakunda yakuritse mukibanira akabaha amahoro nk'abana. Nase uriya mukobwa arabona Bene azamushaka atamukunda? Nanjye nicyo kibazo mfite, nicyo kibazo mfite. Noneho rero ndakwinginze. Barashwana ariko ntabwo mperutse kubona uriya mukecuru ushobora kuba yaragiye. Nibyo? Maze nk'icyumweru ntamubona rwose simbizi. Ashobora kuba yaragiye kuko Ben nawe ashaka no kuvugana nawe. Nyine mbabona atamwitaye kubera nyine ibintu nyina akora. Ibyo bintu amukorera. Ese ni gute umbwira ngo umuntu agiye kuroga umukobwa w'abandi, nagiye kuroga umuhungu we? Ese ubwo afite ikibazo mu mutwe? Sha nanjye simbizi rwo batoye impapuro ngo nyine yasize yanditse amubwira ngo kwa Mutesi ngo ntago batuje, nimba nawe bazamutera inaha, nimba bazi yaba nanjye ntago mbizi, bazamugabaho ibitero mbese. Ntago rero mbizi, wumve ko uwo mukecuru nyina wa Beni ntatuje, ari nyina wa Mutesi ntatuje kwa nyirabukwe wa Beni. Ubwo urumva yuko urwo rwandiko rufite ikintu rusobanura. Rufite icyo rusobanura. Urumva nyine nimba Beni yaranze uwo mukobwa, bashobora kuzajya nyine kurogesha wowe kugira ngo Ben akwange cyangwa umwange. Ko bimeze utyo. Birashoboka. Nyine mwitonde we na gusa Ben nimba agukunda mujye muhura mugirane inama, buri wese yitonde. Kuko mutitonze maze hasiga umutwe. Cha Divina. Mukecuru nawe adashobotse. Ntabwo mbizi uriya mukecuru rwose araroga. Araroga. Ataroga se cyangwa ajya kumubapfa. None se ubwo we ntaroga? Nawe arega buriya araroga. Kuki? None se ubwo urumva ibyo umuntu utinyuka kujya mu bapfumu erega nawe abaroga. Nabonye atoroshye ameze nk'ingare. Sha nanjye ntabwo mbizi gusinda icyo gukora. Gusa ndakwinginze ujye unekera ufite nimero yanjye narayiguhaye. Sha rero ndikwihuta ngiye mu kazi, sibyo? Ngewe ikintu ngiye gukora. Umva nzajya nkuneke niba wowe mfate n'amajwi y'ibyo bavuga. Yego sha sibyo? Wakoze pe. Ariko wambaye akantu keza. Byose ni wowe. None se mbese bite ko ndakutishimye? Oya ariko urumva ikintu cyanshimisha ari iki koko? Gusa ibyo bintu byo kutishima. Byacu birimo ibibazo. Ibibazo si bibi. Ubuse nibumbwira ko mukuru wawe mushiki wawe yinangiye akabyanga ari we muntu ufata nka nyoko, ubwo urumva ngewe ibyo bintu twabikomeza koko? Ibyo byikuca intege rwose, nta rukundo rutageragezwa, sibyo? Ntabwo utaba utagezwa intorezo, ibyo byiguca intege. Ikintu cya mbere ugomba guhagarara ni uko ugiye gukunda. Oya ariko po shyira mu gaciro. Ubu icyo nkeneye uyu munsi mfite ibikomere byinshi muri njye. Icyo nkeneye ntabwo ari ukuza gutanya imiryango. Mama Gakunge niyemeza kugukunda nuko nashaka gukuraho ibyo bikomere byose ufite, ngahagarara mu cyuho kibazo byose wagize ntabivanaho. Rero ibyo ngibyo uvuga ngo mushiki wanjye ngo ibiki n'ibiki, sibyo? Byigutera ikibazo. Byiporo ndagukunda aho kugira ngo ubure. Umva mama Gakureka nkubwire, aho kugira ngo ngiye nkubure nanabasigira n'inzu nkayibarekera nkagenda tukajya kuba n'ahandi hatari hano, ariko nkako. None se ukurumva ibyo naba nkoze ari ibiki? Ibyo naba nkoze ari ibiki? Reka nkubwire, Diana yabaye inshuti yanjye, njyewe wenda nkuziho byinshi utari warambwiye, ariko nabiganira na Diana ntakuzi. Urumva? Niwe wamwigishije, ni wowe, mbese ibintu byose ni wowe. Reba rero ndize njyewe nza nkabatanya. Ubwo urumva naba mbaye umuntu mwiza cyangwa mubi? Ese ubundi ikintu akinanyagira ni igiki koko? Ni n'ikintu se kinafatika. Nta kwanga ngo uri mubi se iki kindi. None ni kinamutwaye cyatuma amera kuri rwose, uretse ko byari na ngombwa ko mbikubwira rwose ngo ikintu ngo abavuga ngo ni abana, ariko none se sibyo mbikubwira tunabyihorera. Mama Gako, nari kukuzana utabyara, abana batwaye iki? Ntabwo mbuze ibiryo byo kubaha, ntabwo nabura amafaranga yo kubishyura. Ikibazo si abana, ikibazo ntabwo ari abana. Kandi ikibazo cy'abana, ikibazo ni ziriya mpanga zanjye, ni ba Gakuru. Ariko si impanga zimutwaye iki? Abana ko baravuganye ubumuga bw'uruhu, biriya ntacyo bitwaye rwose. Mama Gako, Gashapuro ndabizi kuko mbizira henshi. Mama Gako, vugisha ukuri, sinkwereka urukundo. Icyo kimbabaza nanjye wenda niyo mpamvu mbona ko ntari umunyamahirwe. Mama Gako, hari uko ntagira ugira icyunga igiye ku giti cyanjye, ugira icyungaye. Mbona ukuri kuva nkumenya ntacyo. Ntacyo kandi nanjye ndagukunda. Kandi nkunda abana banjye pe, nta kintu cyantandukanya n'abana banjye po, ntacyo. N'ikintu nari nagukundiye ni ukunkundira abana. None se urumva ni ukuri ko reka tubihagarike twibere inshuti nk'uko tuba dusanzwe turi inshuti, sibyo? Iryo jambo ryo kubihagarika mbabara wirivuga, kuko niba ushaka ko niyahura nuko natandukana nawe. Wivuga gutyo po. Reka nkubwire mama Gako, narakubonye ndagukunda, Nanaguhitamo kugira ngo nkubure. Yenda nabura ubuzima ntacyo byaba bikimariye. Mama Gaku, imico yawe n'ubwiza bwawe n'uburyo uri umugore ushyira mu gaciro uzi gukora uha abantu. Ntabwo nakubura, ntazabona undi hehe. Hano se hano hanze ni hari abakobwa. Simpura nabo, singana nabo, ariko nsanga nta na kimwe cy'ijana cy'imico yawe bafite n'imikorere yawe. None se basi nakora iki kugira ngo mushiki wawe? Mushiki wanjye mureke, uriya mureke rwose. Uriya azagira aho abyumve, nuza tukabana akabona uburyo tubanye. Nkubwire po, buriya Diana yigeze akubwira umubabaro yagira abana na nyina w'umugabo we wa sheri we batari bahuje. Uzi ibintu yamukorera. None se urashaka ko nanjye uwo murare wanza kwatsi iwanyu koko? Yagira ikibazo mushiki wanjye ntabwo biriya yabikora, sibyo? Mama Gaku, mushiki wanjye aba mu cyaro, niho afite inzu, niho aba. Azava hano ajye kubayo, n'ubu yaje hano kubera ibibazo nyine nk'ibyo byose biri nangaha. Rero azagira igihe agende, nagenda nkaba mbana nawe hano, ibyo ngibyo bizava he? Mama Gaku, mbabara wicika intege. Ibyo kumbwira ngo tubive mbabara rwose, waba utsinzwe vuba cyane ndetse bitanabaho. Mbese waba ubaye nk'awo muntu ubwo utaratera n'ishoti imwe agahita avuga ngo genda atsinzwe. Ni iminota 90 y'umupira ikine, wirambirwa. Jyewe Paul nemeye, naremeye, sibyo? Mpagaze bwumva ikibazo cyose kizaza nzahangana nacyo.